Turashimira ababyeyi bose barerera kuri iki kigo, nibo dufatanya kugira ngo turere umwana akure abe uwo dushaka ko aba we, abe uw'Imana yifuza ndetse n'igihugu cyifuza, uzateza imbere igihugu na kiliziya ndetse n'isi yose. Nk'uko padiri yabitwigishije, buriya iyo umuntu agenda mu ndege hariya hejuru ni ubwenge burenze ubwo twe dufite turi hano, kuko twe ntawe uyitwaye. Rero dushimire n'ababyeyi bemeye kohereza abana kwiga hano kuri iki kigo. N'abanyeshuri ari bo batubesheje hano. Abanyeshuri badahari natwe ntituba duhari. Abarimu tuba ku ishuri kuko dufite abanyeshuri. Abanyeshuri rero ntabwo bemeye kuza kwiga kuri EPR Ruduha, mukemera kuhaba ntimuve mu ishuri, mukemera kumvira abarimu, mukemera mukubaha Imana, mukubaha n'amategeko y'igihugu. Buriya iyo umuntu akoze neza icyo agomba gukora aba yubashye Imana. Rero namwe banyeshuri ndabashimiye, mwarakoze. Mwihe amashyi n'impundu. Rero turi gusoza umwaka w'amashuri utangira mu kwa 9 ukarangira mu kwezi kwa 6 cyangwa kwa 7, ubu dusoje mu kwa 6. Ni byiza cyane, ni ibyo gushima, ni umugisha kuko hari abatangiye umwaka batawurangije, ariko twe duhari turangije umwaka, ni ugushimira Imana kandi natwe twishimira ibyo twagezeho muri uyu mwaka wose. Nta muntu umaze umwaka hano ntacyo yagezeho, buri wese uko umwaka watangiye ntabwo ariko urangiye umuntu ameze. Rero haba mu masomo, haba muri disipurine ndetse no mu bindi byose umuntu aba akeneye ku ishuri, muri sosiyete hanze, ahantu hose, ni umugabo wo kubihamya uko twatangiye umwaka siko tuwusoje, ariko byose tukabishobozwa n'Imana kubera ko niyo iduha byose kandi idushoboza byose. Abanyeshuri rero nk'uko twari dufite disipurine hano ku ishuri, mu nzira dutaha, tujya kuvoma, tujya gutashya, disipurine twari dufite hano ku ishuri dukomeze tuyigire no mu rugo, tugumye tubaha ababyeyi, twirinde kuzerera mu kiruhuko. Ikiruhuko tugiyemo ni ikiruhuko kirekire kimara amezi 3 cyangwa arenga, bisaba ko umwana aba mu rugo atazerera, adasuzugura, n'ababyeyi kandi bakagerageza kuba hafi y'abana, cyane cyane kubaganiriza, kubagira inama no kubaha urugero rwiza muri byose. Hari icyo padiri yavuze nagira ngo tumangire, gusenga buri gihe na buri hantu hose. Buriya gusenga niho dukura imbaraga zituma tuba abo turi bo, dushobora ibyo dushobora, kuko twebwe ntacyo twageraho tutagihawe n'Imana. Rero nk'uko twasengaga hano ku ishuri mu gitondo hano mbere yo gutangira amasomo, tugasenga mu ishuri, tugasenga mbere yo kurya saa 6, mu gitondo twasengeraga hamwe twese, saa 6 tugiye kurya, buri shuri rigasenga ukwaryo, nimugoroba dutashye buri shuri rigasenga ukwaryo. Uko twasengaga ayo masaha yaratugiyemo, no mu rugo tujye twiyibutsa gusenga mu gitondo tubyutse, tugiye kugira icyo dufata ngo turye, tugiye kuryama, mbese buri kanya, buri kintu cyose, buri hantu hose tumenye gushimira Imana no kuyisaba ibyo dushaka kugeraho. Ababyeyi rero dufatanya kurera, namwe nongeye kubisubiramo ndabashimiye, ariko mbasaba kuba hafi y'abana. Ntabwo umwana wawe ufite mu rugo ari we wenyine ugomba kwitaho. Mu nzira abana baba barimo, rimwe na rimwe. Bakinira mu muhanda cyangwa bigaragura, bakora ibintu bikeneye ko umubyeyi abwira umwana ngo ntabwo agomba gukora gutya, agomba kugenda gutya, gukora gutya. Rero buri mubyeyi afata umwana wese nk'uwe, amurere nk'uwe, amuhe impanuro nk'izo yahuye mu rugo, utarebeye ngo uriya mwana ntabwo muzi, apfa kuba ari umwana ubonye mu nzira itari yo, mu bintu arimo bitari byo, ukamubwira ngo bigaho biragutya, ntabwo agomba kugira gutya. Ndumva aribwo butumwa nabaha, ari nacyo nabasaba kugira ngo undi mwaka w'amashuri nutangira ku itariki tutaramenya bazatubwira, tuzongere duhurire hano. Nanone dushima Imana ko tugarutse twongeye guhurira hamwe kandi twarabaye abantu beza bakuze mu kinyabupfura ndetse mu bwenge no mu gihagararo, nk'uko Imana ibidusaba ko kuba abana bayubaha igihe cyose. Rero ntavuze byinshi, ndabashimiye kandi dushimira n'Imana, mbashimira ko mwashoboye no kwihanganira ikirere uko cyari kimeze. Iminsi ishize hari iminsi isa naho itarimo izuba ryinshi, kugira ngo n'uyu munsi niko biba bimeze, ariko nkeka ko nta muntu izuba ryagize icyo ritwara, izuba ririmo Imana aricyo ritwaye ntacyo rwose. Ndabashimiye, mwongere mwihe amashyi.